Mpereza kasike yanjye wa mugabo. Njya mbabwira nubwo mwanga ku Motari ari kwituma hariya. Urimo satani ntabwo ari gusa. Ari kwituma hariya mu murima. Ibaze ibyo neza. Umuntu w'umugabo arifata. Ubu ntabwo wiheshye. Afande ntabwo naneye. Nabone. Ntabwo nigeze. Fungura inyo turebe. Hena. Ndakomeye buriya ku rwego rwo hejuru kuki uta. Reba nyine iyi resitora. Aha ngaha. Urashize. Njye kukurega. Utangiye gutekereza neza nicyo mukundira mundi. Sana ni ikinyobwa unywa ugahita umererwa neza cyane. Awe. Nta kibi kinyobwa kiryoshye nka sana. Hamwe isa n'iteye ubwoba. Iyi sana? Hamwe se wajya umwingiye buri gihe. Buri gihe niyo nzajya mwihera kandi uzajya winywera. Rwose ibintu by'amayoga uzabyihorera imitsi. Aho guma kandi. Ndi kurota cyangwa? Oya ntabwo uri kurota. Gebo. Afande. Mbabarira umuhobere rwose. Mbabarira umuhobere pe. Komera komera. Umwaka mushya. Twese hamwe. Umeze neza. Umeze neza cyane. Ese wajya mu gisirikare cyane. Se simaze igihe kinini cyane ariko kubera nyine ibintu by'amakode tuba dukoreramo n'amasite badushyiraho ntabwo biba byemewe kubivuga ibi. Yo, ahubwo naje kumva ngo n'umwana wa Minani nawe barajyanye. Umwana wa Minani? Ngo yambaye marishari. Urashize noneho. Nyara bamurasiye mu ishyamba ngo yarapfuye. Birababaje pe. Nuko ubu se ugera kuki? Si zubizi nk'ibisanzwe nyine. Ega nubwo rega tuba twagiye hariya wari ukurwanira igihugu. Akafande. Aho se nzajya nkwita Fande, nzajya nkwita Gebura, utwariranwe. Ubwo bwizo biba bintunguye. Gusa ishambuze ndewe kubwe ko kuba twararira ngo bivuze ko turi ku rwego rumwe. Ariko nanjye nigeze gutekereza kujya mu gisirikare. N'inzoga unywa. Naraziretse. Ngurira kamwe ureko nkarenza. Kamwe ntabwo ndi bukarenza. Ngurira kamwe gusa. Kamwe se ko ntabwo ari inzoga. Iba ari ariko sinya nkarenza. Ahubwo nari mfite igitekerezo. Wa muko ase ntabwo nagusuje. Ni byiza. Warorohewe. Narorohewe nta kibazo mfite. Turaziranye. Cyane turaziranye mu matura ahubwo fanye nta mwuka ufite. Warebye nta mwuka ufite. Aca kuri sitasiyo badushyirire mu. Uca kuri sitasiyo bagashyirire esanse. Hanyuma mama wowe se uri koroherwa. Uri koroherwa. Sha Imana yaragutabaye pe. Ya myaka ntabwo ako mama nawe kwica umugabo wikundiye inde. Ariko n'Imana yagutaba kandi kiri bubeho. Ni ngombwa urashinja umuntu icyaha atakoze. Afungwe vuba. Afungwe vuba ariko uri kumushinja icyaha atakoze. Ese ubwo bamufunga icyaha barakimusanganye. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Bapfaga amasambu. Atamuhitana. Hanyuma ujye kwica umuntu byavuye. Sisi yapfuye, Kamari ntiyapfuye ntibavukana. Ariko ntabwo ngaho ziba nabyumvise. Nta wamenya abagore se. Abagore ni abatinde umva se. Maze afande. Ndebera uwo mwaka mushya ngende. Ndebera uwo mwaka mushya ngende. Mitsu. Ugiye turaza uzaze kundeba mu rugo ariko. Uzaze kundeba mu rugo mu gitondo. Oya ni mugoroba mu gitondo manyiryana. Uzaze kundeba mu rugo turebe ko twabyoroshye. Okay. Sawa. Sawa sawa. Unugaruka uvuye ku ikosi uzanzanira akagrenade. Urimo satani ntabwo ari gusa. Wa muhungu yaranzengereje. Akomitse ubu ntabwo usigaye uri ikihebe. Yewe. Yewe. Yambi yewe yewe. Ubu ntabwo unywa ibiyobyabwenge. Sohora ibintu biri muri uwo mufuka turebe. Garuka hano. Bitsu. Bitsu. Nimfata imbunda ndakurasa nkume n'umutwe. Garuka hano. Ejo nzaza. Ejo nzaza mu gitondo nzaza. What? What? Ngaho ziba nabyumvira. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Ako Mitsu ntabwo anywa ibiyobyabwenge buriya. Simbizi nawe mbona atuzura kabisa. Nese ibintu Mitsu avuze nibyo? By'ibikize. Ibintu bijyanye n'ibyo ari kuvuga byawe byerekeranye nuko norohewe se no gufungwa n'ibiki byose. Kuzajya wishinga ibintu Mitsu avuga se ubona atari umusazi. Ntabwo bagufunze. Reka ndarengana. Nzirikize. Ariko buriya n'umusazi arasara akagwa ku ijambo. Yego ariko nanone buriya bameze nk'utuzi ibintu byose avuga ubona ari ibintu bibaho. Ntabwo nafunzwe pe. Mitsu akuza ate? Aranze yajyaga aza kutuvomera. Ko rega byanze bikunze nunambeshya ntaho ndi bubure uko mugurira agacupa nkambwiye ibintu byose uko bimeze. Ibyo ngibyo azabikubwira yajyaga aza kutuvomera nta kindi tuziranye. Ibyo gufungwa se? Ibintu byo gufungwa ntabyo nanjye nzi. What? Momo rero abantu dukora kano kazi biba bigoye kuba wakizera umuntu nyine. Noneho umuntu ugenda wumva utuntu tw'udukomanteri nk'utwo ngutwo udukingo wagize ute? None se usibye Mitsu bivuze hari undi muntu wari wabivuga ibyo bintu koko? Ningira undi mbyumva nasi kuko rega amakuru aragenda. Nawe ubwo niwe uzaba wabikwije kuko nawe ubwe ibintu agenda avuga sinzi aho abikura. Nugira n'undi ubyumva nubwo niwe nta wundi uzaba wabivuze ni ukuri kandi ntabwo nkubeshya. Waragufunguye. Aha turashize noneho. Tuvugisha ukuri, njyewe nguhe amafaranga y'iki? Erega bata ndakumva, nagusabye umwaka mushya nanjye nari nemeye kuwuguha, ariko ikibazo ahantu ugiye siho ngiye. Maturuwasa niyongerere. Hanyuma turuwasa nyine ndazigwaza uzigura iki? Nukumfasha ndiyongereraho. Urabona uri umuntu ukwiye gufashwa turuwasa? Akomote ko maze ufite umutima mubi. Umutima mubi jembe ndi kwikorera akazi. Nari nemeye kugwara ifuti. Dusanze aho ugiye siho ngiye. Baza ko ufite umutima mubi. Nta mutima mubi mfite. Sibyo. Imbere kwangiza. Nyine mugeze aho ngiye nta kibazo. Aho ndi kujya turageranayo. Ariko kumbwira ngo nkataha nari ngiye. Subundi mota. Gusa nabo ngiye gusoza umwaka ntekereza neza. Subundi mota. Ara wari uri kunyara ni kwa so, ni kwa nyoko. Ni babuje kunyara mu bigunda. Oya yambazaga ngo narorohewe. Urwaye iki? Ewa nari ndwaye malaria ariko narorohewe neza. Nabi. Ibyo bintu mbishidikanyijeho ntago bisobanutse neza kabisa. Ariko ntugashidikanye. Bisobanutse kabisa. Ari njye nawe ninde wizeye se? None tujye mu rugo se cyangwa mu rugo hese? Nta kibazo riga kuganira kugira ngo turebe dupange. Nabyanga mpereye ku gisabukwe tuvuge n'iby'ubukwe. Kano kazi iyo umuntu agize gutya akabona udufaranga asunika kareba ntago ndego kubyo tuzana n'ubukwe aka kanya. Ega buriya ibintu bitinze birapfa. Ntabwo ubyumva babivuga. Ibintu bitinze birapfa. Biranapfa byo ariko nyine nawe mpamvu tugomba kubikora hakiri kare. Nabwiye abajenerali b'inshuti zanjye bari Central Africa bamanuke baze nyine turebe ikirori twenjoyinge. Nifuje kubikora nyine mu rwego nk'igitaramo gikomeye cyane kuko uwo munsi tuzaturitsa n'amagerenade. Nizo akunyara hano bitwaye iki? Hari ikibazo kiri ukangiza ibidukikije. None no mu murima nari ndi gufumbira ibiti. Mu murima y'abantu ndi gufumbira. Unyara imvaruganda. Ubundi se wobimbaza nkande? Wowe ujya kunyara mu mirima y'abantu. Ubwo kubera ko nkwimyera ifutire ugiye guhera aho unyiyenda. Ntago ari icyo ngicyo, hari igihe turashize none neza mukagira ngo we ni ikigogi. Ku buryo wanyara hariya nkureba nkakwihorera njyewe. Nganyereka ubundi aho nanyaye. Ubuse hariya wari uparitse hano se? Uyu wabibona ko nahanyaye. Uyu ni umurimbo. Kugira ngo ikirori kiryohe abantu kuri uwo kuri icyo gitaramo cyangwa kuri uwo munsi w'ubukwe. Abasirikare bose narababwiye nukuza buje magazine nukurasa hejuru. Nuko abasirikare mu bigenza. Niko bigenda ubundi. Handi niko bigenda tudufite utugerenade akazamo abantu b'ibitambo. Turashize noneho. Kugaragare ko hari ikirori nyine cy'abantu bakomeye, ikirori kitara ngaho utari ibintu bya fake. Kazamo n'ibitambo se gute? Agahene, udukwavu, utuntu nk'uko. Ngize ngo wenda izo. Yahagize uwitarutse ariko akajya mu nzira yataruka nawe da. Ubukwe bw'abasirikare nta mukino waba urimo. Nanjye ariko ubwo naba nambaye nka gutya si ubwo. Ubwo nyine naba nabaye nk'umugore w'umusirikare nawe. Shiramo agatimba. Ukambara neza nyine nk'umugeni. Sibara agatimba katenikabaho ku buryo twajyanisha. Hatenika abasirikare. Wari uzi wambaye iki se? Abandi bageni bambara by'umweru ariko ubwo njyewe urumva nakwambara nk'ibijyanye n'ibyaye kugira ngo tujyanishe. Nari mparitse nyine ngiye kwihagarika. Wihagarira kwaso iriya ni tuwarete. Umva twumvikane nimba witonde sha dukora umuganda hano muri uyu mudugudu. Ibyo se bihuriye ntabwo ari nanjye nanga imisoro ariko umusoro utanga buri wo kurirwa uza hano se uje kwangiza. Mbwira ngo nangije iki noneho hano icyo nangije ki? Kiriya cyatsi ntabwo cyiza cyuma. Warasaze warasaze. Ugiye kuntera ubwoba rero. Mu bukwe bwa gisirikare haguma umukono uri kubufata nkaho hari akantu kari aho ngaho ko gukinishwa. Ntabwo ari akantu kari aho ngaho ko gukinishwa koroshye. Ugomba kuba wambaye ya kanzu y'abageni nyine ariko ya gisirikare. Ugomba kuba ufite imbunda hanga kabucu. Ibyo nakubwiraga se nyine nanjye. Ku buryo abantu ku buryo uzamura ibere urimo satanisha ntabwo ari gusa. Utayimu wagize umuntu iki. Burya zabo abagore b'abasirikare bose nuko baba barabigenjeje. Niko biba bimeze rwose. Nzagushobora. Tinyuka rero. Semereza kasike yanjye wa mugabo. Njya mbabwira nubwo mwanga kumva. Pande. Pande. Ngaho. Ndabera abamotari. Pande mwaramutse. Ariko gusuhuza. Uramusuhuza wakarabye. Ntabwo wabibonye. Ntabwo wabibonye. Undabera abamotari b'iyi minsi. Uri kumusuhuza ibyo umaze gukora ntabwo wabibonye. Mwajya mugira isuku. Mwajya mugira isuku. Se ku buryo nta musuhuza. Uri kunsakuriza mu bwe gakeya. Ufite ikihe kibazo? Motari ari kwituma hariya. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Ari kwituma hariya. Umuntu w'umugabo arifata akituma. Njyewe mbonye nituma kwa muganga. Kora mu kibuno turebe. Muri mu kibuno bigende bite se? Uzi ibintu wakoze ntabwo nabibonaga. Ikibazo ni kimwe. Ibintu bari kuvuga nibyo witumye hariya cyangwa ntabwo wari? Bande njye ntabwo nigeze nituma. Wari uri gukora iki? Wabonye mani? Nyine wari uri gukora iki? Bande uretse kwihagarika byonyine. Aha. Aha. Umva nari na wihagaritse hariya usubiza igisubizo kimwe ukongeraho ibindi bintu ku ruhande. Wihagaritse hariya cyangwa ntabwo wihagaritse? Wabikoze? Bitsura kunsakuriza. Wabikoze? Nabikoze ariko mumbabarire. Mota, ubuse nawe wasaba imbabazi? Pfukama aho ngaho. Pfukama, pfukama hasi. Pfukama, nta soni. Ngeze mu gatanu ugomba ni ikibazo, ni ikibazo. Ubu iki nicyo dupfuye. Fuck. Ubu mbana abantu bari kwangiza ikirere, bangiza ibidukikije. Wowe nkwemerere wowe. Sora uri kunyiruka hasi ngo urashaka kuruka. Ngaho rwana. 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 Ufana waze ngo kubita umuntu yewe. Ubwo nuvuga ngo ni wanyaye wanitumye. Ni ukunyara gusa kandi nabwo nuko nabonaga ari mu gihe. Ntabwo wahaneye. Yewe. Mbabarira umfashe. Wowe mugeze ku kagari. Uzi icyo nshinzwe mu kurusha mwana muzangiza ibidukikije kwiza ryari. Nanyaye dukeya twari na duke. Utwo dukeya. Abantu banywera kwa murokore wanyaye dukeya. Kwa murokore wanywa icyayi kirimo isukari nyinshi ukanyara duke. Muraziranye se? Ntawe tuziranye. Nyinshi yongeye nk'umuntu urinda ibidukikije. Usanga ari kwanyara. Uzi ko asobye ibyatsi bikahita amagambo sha. Icyo umaze kunyara hari wumishije ibyatsi. None n'ibishyimbo byari biri iruhande bihita biba umuhondo. Yanyaye mu bishyimbo. Ibishyimbo ntibyahise biba umuhondo. Aha turashize noneho. Gabanya amagambo. Byahise biba umuhondo. Ako sha ugufite ndende cyane ku buryo ugenda unyara ahantu hose ubonye. Urimo satanisha ntabwo ari gusa. Baratubwira ngo tubijeshe rya mugenzi. Utungereza mu gaso warabuze toilette se? Waba nta toilette yabo? Turahita dukomeza. Uri kuvugana n'uyu cyane ngende kukubaza. Yego fanda. Tukavugishe fanda sha wambaye kasike. Wakana. Kura muri iki kigofero. Panamo. Panamo iki kigofero. Kuko kimugira ubwenge. Uko bikase. Abamotari kuki munyana ku mihanda? Cyangwa nawe umupfukamishe hasi mupfukamishe. Uyu niba yanyakanya njye niba nta kintu nakoze ukampfukamisha. Ase ubundi wowe kuki ahanyaye akananyumura kuki utamubwiye ngo ayahe? Sanze soje. Ngaho ziba ntabwo. Ntabwo wiheshye. Afande ntabwo naneye. Ntabwo waneye. Fungura inyo turebe. Hena. Byanya bigiye kumpenera. Aha. Subana agasuzuguro kabo. Ugiye kunyeka inzonyo zawe. What's in this? Yambwiye ngo mbereke nimba nta. Ako ushaka agasuzuguro mugakura he? Ariko je ntabwo nzongera. Kuko hari no mu bihorega mu bicaca ndavuga ngo wowe ku giti cyawe ngaho igihano. Waneye ku gasozi. Ntabwo yakiye igihano. Ninjye umufasha. Kamujyane ku kagari. Nahita ngutwara hamwe twari tuyi wari uri kumwe. Mujyane umugeze ku kagari. Mata bagufunga iminsi. Mbere na mbere. Iriya moto yawe bayijyane mu gasyata. Zarya Noheli ndi mu buroko no fande mwambabariye. Ibyo ntabwo ngiye bindeba. Hanyuma wagiye kurnya mu bishyimbo by'umuturage. Ntabwo erega nahaneye kwa rukwi kunyara. Reka witwa ari se ubundi witwa musore. Witwa nde? Urongera kumpakanira kutaneye mu bishyimbo by'abandi. Ni ngiye ndi bukwijyanire ku murenge. Waneye mu bishyimbo by'abandi ntiwaneyeyo. Urambabarira. Subiza ikibazo ndi kukubaza. Waneye mu bishyimbo by'abandi ntiwabeneyemo. Ntabikoze. Ariyo mbunda yanjye. Sinjye mese mbabarira. Wajyaga kunywa ibishyimbo rero mugahuri. Ukarya umuntu abavuga. Kubaki? Mujyana umugeze ku kagari. Icara mu modoka ibindi mbikemure. Mujyana umugeze ku kagari. Ndavuze ngo icara mu modoka ibindi mbikemure. Urashaka kugenda nta jisho rimwe ufite. Kuramo. Akira. Mwari zawe. Ndakubwiye ngo bamufunge igihe kingana iki? Ndabibwira ahantu hose mwagize toilette. Mbwira munya tu. Amande. Haguruka bakujyane gira vuba. Amande. Mujyane. Amande banuzana amande. Jesus. Ko mbona gutanga ibice bice. Shiraho nayo ngayo. Amande. Gutanga ibice bice. Amande. Tanga amafaranga yose. Tujye ku kagari. Shorera mujyane ku kagari. Tugende. Fande, ndahita nguhamagara. Nashaka kuzana. Bituma amagara. Utiruka sito. Tujye ku kagari. Niyo nyoyo bayifunge sha. Ujya ngenda umuntu woroshye, ujya umuntu muri abandi bandi. Ntuzabona umuntu ameze gutya ugira. Jesus Christ of Nazareth. Tujye ku murenge, tujye kuri moto. Waretse se kubwiye ngo zana ibyangombwa byawe hano. Waretse nka gutwara hahandi. Ugatsinda. Erega buriya nakubwiraga ngo ngiye nuza Masaka ntabwo ariho nari ngiye nuko nari ndi kuvuga ngo reka nikorere amafaranga ngira ngo ndebe ko wayama nanjye ngiye mu Gatsata gukoresha mu nari nakubwira ngo wabyana umva cyangwa ahubwo se nyuma y'uko uvuye mu Gatsata n'ahandi uri bujye oya cyangwa reka nkwereke kanciya oya reka ngiye ngo umva buretse nawe ugiye nagutwara yerega ingendo uri gukora umva nyine nkubwira akantu ahantu hose uri bujye uyu munsi genda guha umunsi mukuru ndagutwara ntugire ikintu tawo muhaye kare moto erega hari igihe umuntu aba atariyumvisha uko ibintu bimeze ngwino we tugende ntugire ikibazo maze nicira hano ahubwo se wanyweye icyayi ngwino tugende nushaka umbwire nkugure n'icyayi winyweye Erega amafaranga mba nanayakorewe ntugire ikibazo. Ajya ngo nta muntu ujya upfa kunyinisha jewe. Ahubwo nzajya nanabibwira abantu. Nta muri karise nta muntu wamenyera noneho jewe. Ikibazo se mfite amafaranga. Amafaranga? Ndayafite wenda kugura ibiryo nkugeze naho ujye ntugire ikibazo. Tugende. Genda guha umunsi mukuru Noheli n'ubunani byose. Ariko njye buriya mfite n'amapeti. Aha turashize noneho. Nanjye metse general. Uziko banjye buriya nambaye neza ukambona buriya njye nambaye marishal. Ubundi abantu nkamwe munini. Noneho uribonye ni njye wamutuje. Ntabwo ari gusa. Niyo mpamvu babaha ayo mapeti rega. Moto. Nkwereke. Umva nyine nkubwira akantu. Sinkubwiye tugiye kubanza turye sibyo? Nkugurire rega ubu namfashije rega nanjye. Sibyo? Ntabwo nakujyana ku murenge. Tugende nkugurire ibyo. Ntabwo nagutwara ku murenge. Ariko wongeye. Wereka nkutware tugende wewe. Ubwo nazaguta mu bihano nk'umuhungu witwa Bona. Nigeze kumuzirika. Ahubwo nigeze kumuzirika. Ndaguha nimero zanjye nujya ukenera n'ikintu. Maze ngo yakoze iki? Maze ngo yakoze iki? Yayishe akazi. Je rero ubu ngiye kujya. Burabona ni njyewe uzamufunguza. Ubu barafunze. Ko agiye kurya umwaka nabi. Ashaka gufata ibyemezo ariko reka tugende nkunyuze kuri restaurant. Ndashaka n'abitwa bande bose bamfata nk'umusinzi kandi sha turakorana. Ubu ntabwo bazi agaciro kawe. Ntabwo bazi agaciro k'akazi sha. Nawe jya witwara neza. Jewe ubu nkwigiyeho ibintu bikomeye kuba umuntu ukomeye. Hari abantu uzahisoma, Moto uhagaze. Sinakubwiye aho tugiye se ko tugiye kubanza kurya. Saba resitora. Ndumuhana inyuma se ureba ni ya VIP nk'ukuntu numvise n'amapeti ntabwo twajya hano. Ahubwo va aho nkwereke. Mata aha hantu nzanye koko. Agara hano ku ruhande nkwereke aho tugiye kurira reka mbanze pariki. Erega buriya. Genda komeye. Yewe. Niyo mpamvu nanjye navuze ngo rero. Mata njyewe ndakomeye. Ndakomeye buriya ku rwego rwo hejuru kuki reba nyine iyi resitora. Aha ngaha. Hano habamo ibintu byose. Urakize none. Ubaye iki? Gamereza. Subiza amafaranga yanjye. Ubaye iki? Subiza amafaranga yanjye. Agenda akujyanye ku kagari se. Kujyana ku kagari sinabisubira. Ngwino ntware. Ngwino ntware ku kagari. Ye nkujyana. Njye se nabyanze ku kagari. Nakubabariye. Mpereza ibyanjye. Akoze mata ubaye iki? Ukine ariko ugire naho utarenga. Ubaye iki kagari? Ibintu twabyumvikanyeho. Tumvikanye ibiki? Uza ari amafaranga 3000. Uza umugenzi uyama ahantu muba mukuye. None wowe ndaguhereza ngo ntantwara. Ubu uraje ngo ngere kukugaburira ngewe. Arya nguri general. Oya. Mereza rero. Mereza nta bintu byinshi, mereza amafaranga. Sibyo? Tugende ku kagari. Nakubabariye. Tugende muri restaurant. Nakubabariye ariko. Ntabwo ndi burye. Ntabwo uri burye. Ushaka kurya. Tugende mu Gatsata. Nasubitse. Mu Gatsata. Oya, oya. Mereza mwana. Sinshaka gukomeza kuvugana nawe. Mereza. Kandi ujye umenya n'umurongo urenga. Urifata ngo uko bikase. Kubera ko nyaye tu. Witumye. Ngo nagize gute? Naneye. Yego. Uze mota. Twari tuvuganye gute? Twavuganye se? Kuri umuntu w'umugabo. Suri general se? Yende. Suri general wowe? Yewe. N'amapeti ufite? Yewe. Ntabwo uri general. Wakoze ikosa? Moto wansubije hahandi ubundi tuvuye. Dusubireyo. Ahubwo si wakujyana kurya. Si watoje abasirikare se wamunyeretse ko ari we wamwigishije. Wari nawe umuha amapeti. Moto ndeka. Nkureke. Moto ndeka. Nkureke. Urabyimbye nkureke. Njye nakubyimbana koko. Ndi igiki se? Naringize ngo urabyimbye nyine ugiye kunyereka ko uri umugenerali. Ninde se? Ninde ubyimba njyewe? Sasa rero ndi kubona amafaranga yo udafite kuyakuramo, sibyo? Urayama se ntabwo yama. Kumereza ya gusasa. Asa amafaranga wampaye. Hanyuma se je iyi moto inywa amazi. Bakubwiye ko ntwarira abantu ubuntu se? Ntabwo ngukwe hirya iriya se? Warunjyanye. Aho nari nkujyanye birakureba ariko hara. Ntabwo nagusabye ko yishyura. Abona kugusabye, je nagusabye ko ntwara. Ha matazi ko bagiye kuza, uzi ko mugiye kuzifatira igihugu neza neza. Wa mugabo ndakuzi, ndakuzi. Uri igiki? Ndi igiki. Uri igiki? Ku buryo wowe wakifata amafaranga yawe sinyagusubije. Urambaze. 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 Akuzi ko ari igihe mureba abamotari mukavuga ngo biriya bimotari kubera ko bigenda byikoreye kasike ntibikigira ubwenge. Byarapromotse, sibyo? Ngo ndi yego haya amafaranga yawe niba utafata amafaranga noneho jya kundega noneho. Njye kukurega. Urayamereza cyana. Nta ica umuntu uranyishyura ntabwo unyishyura. Bagufunga. Uramfunga. Nta kintu bagutwara. Uranyishyura ntabwo unyishyura. Ngo ngende igiki? Siko nta n'isoro uba ufite. 500. Niyo mfite. 500. Niyo mfite pe. Isake n'ahandi hose rero banza wisake. Uri umuntu aragutwa je ngutware kuri moto naguze ku buntu. Ariko uzi ko hari n'inshi wankubise. Ibintu byo ni ukumbeshyera pe. Ndakubeshyeye njyewe. Ndakubeshyeye. Mbabarira. Uribuka iki wankubise? Ngo pfukama. Ugakubita. Mbabarira. Ngo kubera ko nanyaye hariya ni iwanyu se ni kwa so ni kwa nyoko ni Mbabarira. Nyine hariya nanyaraga. Ni kwa so ni kwa nyoko ni kwa ni mu murenge. Ni mu murima w'umurenge. Uburyo uza kuha umva nkubwira sibyo? Nubona n'undi muntu ahantu ari kunyara hakaba atarahawe utambuka wigendere. Yego. Sibyo? Niko bimeze. Wigize nguri general. General. Uribuka amatwi yanjye wakuruye. Hengura. Ndagushyiramo urushyi. Nisoni. Uriruhutse se ukoze iki? Icyuya. Urashize none. Ngapfukama none. Iwe. Njye se sinapfukamye pfukama. Ubwoba we. Pfukama ntabwo uri kubyumva se? Oya. Urapfukama ntabwo upfukama. Urarize ndagukubise ugiye gutabara. Wewe. Ugiye gutabara ngo baze bamfunge. Reka byibuze baze kumfunga nagukubise. Mutari rwara umutwe. Urwaye umutwe. Rwara umutwe. Urawurwaye? Oya. Urawurwaye. Reka nguhe umuti. Urwaye umutwe? Ari ndetse urwara umutwe. Nta mutwe urwaye. Waretse nkaguha umuti. Ni muzima. Reka nguhe umuti w'umutwe. Mutari. Nta kibazo ufite umeze neza? Oya. Umeze neza? Oya. Urarwaye? Oya. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Urarwaye? Mutari. Reka nkuvure ariko. Mutari. Urwaye se? Reka nkuvure. Mutari, wajya amahoro. Cyangwa nkujyane kwa muganga. Wajya amahoro. Ngwino tugende kwa muganga. Tugende kwa muganga. Urwaye se? Tugende kwa muganga. Si urwaye? Mutari. Urarwaye? Uri muzima urarwaye? Ntabwo urwaye. Nta kibazo ufite. Hari ikibazo dufitanye se? Nta na kimwe. Ubu nakwigendera. Kansuhuza. Turi inshuti se? Zidukundana? Turi abavandimwe. Aho uzajya umbona ujya unansuhuza. Sigara amahoro. Yego. Kutambwira urugendo rwiza. Urumva tudafitanye ikibazo. Ugira amahoro. Utambwira ngo gerayo amahoro ngo akazi keza. Gira amahoro. Umwaka mushya. Umwaka mushyashya. Hari ikibazo? We ntawe pe. Ese umeze neza? Yego. Si ndi inshuti yawe? Oya rwose cyane. Ndi inshuti yawe? Cyane rwose. Sawa. Ibyo ntabitindaho. Ntaho ntabitindaho. Ahubwo ntazanakuvugisha. Uzamvugishe nta kibazo. Ntazakuvugisha. Mbwira ngo akazi keza ubona abakiriya. Sawa.